Mwaramutse neza, mwaramutse inshuti, bavandimwe ba Kirisito, dukunda Imana, tugakunda Yesu Kirisito. Ese koko ko iminsi igenda iba mibi, ibintu bigenda bihinduka, abantu bagenda bivanga mu bintu byinshi bitandukanye, ndetse cyane cyane abakirisito, tuvuge ku bakirisito muri rusange, birakwiye ko umukirisito agomba kwivanga muri politike? Birakwiye ko umukirisito ashobora kujya kwivanga muri politike? Ese niwivanga muri politike, nta hantu uri buze kurangira wabogamiye? Iyi videwo nyikoze kugira ngo mfashe cyangwa nanjye ntange icyo niyumvamo, igitekerezo cyanjye. Nawe urambwira igitekerezo cyawe muri comment, niba koko umukristo nyawe, umukristo ujya mu gihugu cyo mu ijuru, umukristo ubwiriza, umupasiteri, umushumba, umuvugabutumwa n'abandi nk'abo, koko ko bakwiye kujya mu bintu bya politiki. Iyo ibihugu biri mu ntambara, umukristo yakora iki? Umukristo aba agomba kurinda ururimi rwe kugira ngo atagwa. Nugira aho ubogamira uragwa, hanyuma nugwa mu cyaha umwanzi arakubona, akwandagaze, agushyire ku karubanda. Nibyo turimo kubona kuri aba bapasiteri. Ndebera nkawe umupasiteri, pasitoro wimitswe, agasukwaho amavuta, indimi zikavuga, ibintu bikadogera, impundu mu ijuru zikavuga, abamarayika bakishima ko hari undi muntu uje kandi w'umumaro ugiye gufasha abandi bantu, ariko bikarangira iyi nda yacu dufite n'iyi si turimo muri iyi minsi yo kurya amafaranga mu buryo bwihuse ndetse no kwishakira indamu, bikarangira umukristo yivanze mu ntambara, akivanga mu by'isi, akivanga mu makuru atajyanye n'Imana, akivanga mu mwanda. Twabyita umwanda, twavuga yuko twivanga mu byaha, turi abanyabyaha muri rusange. Ariko nanone umukristo, umushumba ushumbya abantu, umuvugabutumwa, umunyamasengesho, ni abantu baba bagomba guhagarara bakarinda itorero ry'Imana ngo ritajya mu kaga, ndetse bakabahumuriza. Ariko ntabwo bakwiriye gufata iya mbere mu kwinjira muri combat, muri compétition y'amashyaka, muri compétition yo ku rugamba, kuvuga ibyabereye mu rugamba, kuvuga intambara, kujya mu ntambara, kubera yuko atari wo muhamagaro bahamagariwe. Pasitoro, wahamagariwe gushumba itorero, ntabwo wahamagariwe kujya gufana ku rugamba aho barimo barwana. Ntabwo wahamagariwe kujya kuri YouTube ngo uvuge ngo aha n'aha habaye gutya, hafashwe cyangwa byagenze gutya, kubera yuko uri umukristo wabambamwe na Kirisito, uzukana na Kirisito, arakwimika, araguturanya. Abatoranyijwe, mureke twumva aka kantu. Ese koko waratoranyijwe? Ese koko uri umukristo? Birababaje kubona umukristo yivanga muri politike muri iyi minsi. Ubu turi muri cya gihe umwana arira nyina ntiyumve kubera ko yagiye ku rugamba. Turi muri cya gihe urubyiruko ruriho rushishikariza urundi rugenzi rwarwo kujya mu ntambara. Turi mu bihe bigoranye, ariko se Bibiliya bivugaho ibi? Nimubona ibyo byose birimo biba, muzamenye ko ari ukuramukwa. Nimbivuga cyane abanyamwuka murabyumva. Mumenye ko ari mu bihe byo mu minsi y'imperuka, muri bya bihe bigoye Paul yavuze yuko mugomba gushikama, mukaba maso, mugategereza. Ese nujya kwivanga, itorero ryawe rirasigara rihagaze? Uyu munsi naje kuvuga ku bakristo bari kwivanga mu ntambara. Ntimuba mugomba kwivanga mu bibazo by'intambara ngo mujye gufana intambara, kuko intambara zirica, ntabwo zubaka. Ahubwo mwakagiye ku mbuga nkoranyambaga mukabwira abakristo amagambo aruhura umutima, abafasha, n'upfa agapfira mu Mwami, ndetse n'uwizeye wese akizerera mu Mwami. Ndetse nuko jyewe nabibonaga. Ese wowe ubibona gute? Koko umukristo akwiriye kujya kwivanga mu ntambara? Pasiteri, umushumba, urugamba rubaho, intwari zikabaho, abasirikare bakabaho. Ese uri umusirikare cyangwa uri pasiteri ushinzwe itorero, uri umuvugabutumwa ufite itorero uhagararamo ukavuga ubutumwa, ujya ku isi kubwiriza ubutumwa, ariko usigaye ufata mikoro ukifata ukajya gufana ku rugamba, aho gufata mikoro ngo uhagarare uvuge ubutumwa bwiza bw'Imana, ubwira intama ko zirinzwe, ubabwire amagambo ahumuriza umutima kugira ngo be gushiguka, kugira ngo be kugira ubwoba, kugira ngo bakomere? Ariko urajya gufata ukajya gufana abicana. Ese umukristo akwiriye gufana abantu bicana? Ubwicanyi bw'94 ntabwo bwari buhagije, bavandimwe? Ubwicanyi bwakozwe 94 ntabwo bwari buhagije? Pasiteri, titre pasiteri ni iki? Ni umushumba. Ushumbye iki? Ushumbye abasirikare se? Abajenerali barahari, abandi bantu bakorera urugamba barahari. Ese wowe uri iki wiyita pasiteri, warangiza ukirirwa ukirirwa uvuga politike? Uriyita pasiteri, ukirirwa uvuga politike ku mbuga nkoranyambaga, tuba tubireba. Ese urimo werera izihe mbuto abakristo? Ese iyo titre ya pasiteri warayihawe? Ese Yesu Kirisito ubu ngubu amanutse wavuga iki? Yesu Kirisito aje ubu ngubu none ahangaha, wavuga yuko iyo titre ya pasiteri uyikoresha iki? Tujye tuvugisha ukuri. Ngo pasiteri runaka, pasita runaka, bishopu runaka, umushumba runaka. Ese mwabavugabutumwa, mwaba abakozi b'Imana, ese ubwo murabona mutaratandukiriye? Ntabwo nje guhanura uyu munsi, ntabwo nje guhanura, ahubwo nje kubaza abandi bakristo bagenzi banjye twicara ku ntebe bakatubwiriza. Ese koko naho ibihe bigeze, muvuye gusaba amaturo, icya 10 n'amaturo kivuyeho, ibitambo bivuyeho, amaturo yo gusengera abantu kugira ngo babone imigisha bivuyeho, kuko mutakivuna amafaranga, mwadukiriye kujya gufana urugamba kugira ngo YouTube ibishyure? Ese muzi ko muri murya amafaranga mabi y'umuvumo? Ese ubwo muzi ngo muzarya igihe kingana iki? Ko Imana ibazi, ko Imana ije kubazira, kandi ko abakozi b'Imana na mwebwe benshi mutuma urugamba runapfa, nimwe mutuma n'abantu batsindwa, kubera ko mugenda nka Baramu. Umwami ngo yabwiye Baramu ati: "Mvumira buriya bwoko kugira ngo bubashe gutsindwa." Aramubwira ati: "Navuma nte abantu Imana itavuma? Narakarira nte abantu Imana itarakariye?" Ese wowe ujya ku rugamba ugiye kuvuma? Ese ujya ku rugamba ugiye guhesha umugisha? Ese ujya ku rugamba ugiye gufana iyihe kipe? Ese ujya ku rugamba wumva kuri iki? Imana yo mu ijuru tubabarire. Uyu munsi sindi busome icyanditswe na kimwe, gusa ndabibutsa yuko Imana yacu itanegurizwa izuru. Ndabibutsa yuko umwuka w'Imana uri muri mwe ari uw'imbabazi, kandi Imana ikicaye ku hari uwavuze ngo, hari umuntu uvuze ngo Imana ntabwo igicaye ku ntebe y'imbabazi. Murabeshya, haranditswe ngo yicaye ku ntebe y'imbabazi. Yesu Kirisito ni umwami. Nshuti zanjye, bavandimwe, njyewe ndi umuntu muto cyane, ariko mfite amaso nanjye ndabona. Ibintu murimo gukora ni bibi. Mwikwivanga mu ntambara, kuko ejo bundi urugamba niruhindukira rugahindukira, ruzaguhindukirira, nawe uzisanga aho utari ukwiriye kuba uri, kandi waritwaga umushumba. Umushumba ni umuntu Imana ishyigikira. Ese hari abantu ufite wahishe ahantu uriho urwanirira noneho kugira ngo batabica? Hari abantu wahishe, hari abantu bahishe abantu mu ntambara pe. Abapadiri n'abandi bantu bagahagarara bakemera bakicwa kubera yuko bafite intama bari barinze badashaka ko zicwa. Ariko uwo muntu ntabwo yarahagarariye ku bwoko runaka, yari afite abantu runaka bose bari bari aho bavangavanze abarinze. Ese wowe urinze iki? Wowe urinze iki ujya ku rugamba gufana? Wowe urinze iki ujya kuri YouTube wirirwa ufana? Ayo mafaranga arabakoraho, Yesu arabaziye. Shalom. Ako ni agace.